Gusa nkaho ibigirizaho nkana rimwe na rimwe, izana impamvu wenda mwe zisa nkaho zitumvikana, ni uko yamenye yuko mushobora kuba mushaka kuyisimbuza Kuyisimbuza Azam. Azam. Ibyo bintu byaba bihagaze gute? Hari ibiganiro bihari hagati ya Rayon Sports na Azam? Ikintu cyo navuga cya mbere, indege nayo ifashe nagiye Dar es Salaam, ariko ntabwo bivuga ko nagiye muri Azam. Dar es Salaam ni nini, Tanzania ni nini, ntabwo bisobanuye ko kujya Dar es Salaam bisobanuye ko umuntu agiye muri Azam. Nibyo, nagiye muri Tanzania, ariko nta biganiro byihariye turimo kugirana na Azam. Ariko iteka ryose twebwe ubu turi muri esprit yo kumva yuko Rayon Sports icyo ikeneye ni imikoranire. Azam nayo ibonye idukeneye rwose nka Rayon Sports iri open, ibiganiro Hari amakuru twabifungura. mfite, wenda muragira icyo muyavugaho, yuko Azam yifuza ko mwazajya mwiyambara ku myenda yanyu. Ubwo Skol byumvikane ko Ubwo akaba ari n'ipfundo Yabivuyemo. ryatuma yuko Azam yahita igaruka muri Yagerekana- shampiyona muri rusange. Byatuma Azam igaruka no muri shampiyona, ariko focus iri kuri match za Rayon Sports. Ibyo bintu birahari, perezida? Icyo navuga Ayo makuru mwebwe ntabwo muyafite? Icyo navuga aka kanya ni uko amakuru ya Azam rwose mwambabara sinjye icyo nyavugaho, mwareka tuka Biracyari mu biganiro ubwo, mu yandi magambo? Nta nubwo navuga ko ari ibiganiro, ahubwo navuga ngo amakuru ya Azam reka tuyihorere. Ariko icyo mpamya ni uko nka Rayon Sports twebwe tubonye umuntu uje ashaka gukorana natwe, ntabwo iyo opportunité twayireka. Icyangombwa ni uko twaganira gusa kugira ngo ntibigire uwo bibangamira, yaba twebwe, yaba abo dutuye dukorana, ndetse n'abandi. Ariko ku biganiro, ku kijyanye n'ibiganiro na Azam, navuga yuko ntacyo nabona nakivugaho aka kanya. Nta bintu byinshi byo kubivugaho, gusa wenda wasanga wa mugani, umugani ugana kariho, wenda ko bitangiye kuvuga gutyo wenda. Ariko biramutse binabaye, ntekereza ko cyaba ari ikintu cyiza, kuko wa mugani Rayon Sports kuba itagaragara, shampiyona itagaragara kuri za televiziyo, ngira ngo ni icyuho. Mubibona nk'icyuho? Mujya mubitekerezaho? Hari n'imishinga yageze kuza yo gushyiraho televiziyo ya Rayon Sports na radiyo ya Rayon Sports. Ibyo byagenze gute? Biracyahari cyangwa byarasubitswe? Mpereye ku kijyanye n'uko Azam yagaruka, twebwe nk'abakora akazi k'umupira w'amaguru twakwifuza yuko yagaruka kugira ngo yerekane aya mashusho yacu, kuko ducuruza image. Tubonye rero umuntu ubasha kutwerekanira image byadufasha cyane, byadushimisha. Ku bijyanye n'ama projets Rayon Sports itekereza yo gushyiraho televiziyo ndetse na radiyo, navuga yuko ari imishinga dutekereza ariko atari aka kanya. Gusa ku rwego ruri online twatangiye gushyiraho uburyo ki twajya twerekana imipira yacu mu buryo buri online, navuga nka online TV biciye kuri YouTube.